Abamotari bo mu mujyi wa Kigali bongeye bagwa mu cyaha, aho hagiye kuza hakora abamotari batwara ibimoto by'umuriro, kandi nabo ntabwo ari bose, ngo hagiye gukora mu mujyi wa Kigali bitewe n'akavuyo bari kubonamo k'abamotari. Hagiye gukora abamotari 4000 mu mujyi wa Kigali hose. Rero abamotari bongeye bakora imyigaragambyo, bagenda bavuga kuri social media ko ibi bintu babakoreye bitabaho no mu buzima. Rero twagiye twegera abamotari bamwe na bamwe, bagenda batubwira yuko nibabirukana mu muhanda ntaho bazajya. Abamotari rero bo mu mujyi wa Kigali bakoresha moto zitari iz'umuriro, ngomeze mbagire inama yo kuba bashaka ahandi hantu bajya gukorera akazi, kuko akazi kugakorera mu mujyi wa Kigali karangije gupfa, kuko ngo zino moto zabo zinywa esansi zisohora icyotsi, ngo zigenda zangiza umujyi wa Kigali, kandi ngo isuku ni ingenzi mu mujyi wa Kigali. Kugenda wangiza ibidukikije cyangwa wangiza inyamaswa, ibyo bintu nibyo badashaka mu muhanda. Ahubwo ngewe hari ikindi gitekerezo nagize, navuze ati nibirukanka na moto bazirukankana n'imodoka, ko arizo zibasha kuba zasohora umwotsi mwinshi cyane. Ziriya zose ziri muri Nyabugogo n'imodoka z'amakamyo, kandi murabizi yuko zijya zisohora umwotsi mwinshi ukabije. Rero ngewe ngaruka ku bamotari mbavuganira, mvuga ati ahangaha mwaba murengana, ahangaha baba babarenganyije. Ku bwanjye ngewe mwabareka bakakomeza bagakora, kuko moto zabo ntabwo arizo zisohora umwotsi mwinshi. Ahubwo ngewe wenda ikintu nagarukaho niyama abamotari nuko nababwira ati mujye mugira uko mugenda, kuko imyanzuro yanyu bitarenze mu minsi mikeya baraba babafatiye imyanzuro. Rero mujye mwitwara neza kugira ngo n'umwanzuro iyo wafashwe ariko bakabona hari icyahindutse, nabyo bagira uko babitwara. Rero abamotari namwe ubwo nyine icyo musabwa gukora mwacyumvishije, musabwa kuzagenda mwitwara gakeya kugira ngo uriya mushinwa wazanye moto z'umuriro atazabajyana mu cyaro nyaboneka. Ubwo rero icyo musabwa namwe muracyumva. Hano ngaha Nyabugogo banyita Nyundo Comedian, nabashije kubagezaho aya makuru yari yanditswe n'Igihe 5/5, amakuru ashyushye nzaza mpita nyabagezaho. Ciao ciao.